Imana ishimwe aravuga ngo Imana yambonye, Imana yanyitegereje, Imana yandebye, Imana yankozeho, Imana yasuye. Aravuga ngo aha hantu mvuganiye n'Imana ndahasiga ikimenyetso. Ni amagambo atatu yamubwiye ngo kandi sinzagusiga, sinzaguhana ntarakora ibyo mvuganye nawe. Nyuma yo kwakira iryo jambo ry'ihumure kuri Yakobo araturika ararira. Aravuga ngo aha hantu nari ndyamye sinari nzi ko hari Imana. Aha hantu nari ndi mw'uyu muruho sinari nzi ko ijisho ry'Imana ryandeye. Aha hantu hameze nk'ahatagaragara, nk'ahantu hinabwa sinari nzi ko Imana yandi. Utari wamenya ko ari jye. Rape ya sako. Ninge Imana. Ati ndagira ngo nguhe isezerano, yewe Yakobo we. Nushaka kumenya aya magambo urasoma itangiriro igice cya 28 nibura umurongo wa 15. Niyo tugenda dusinziriye twakira imbaraga zikomeye. Niyo tugenda dusa n'abananiwe twakira imbaraga zibeshaho. Niyo tugenda tumeze nk'abari mu buzima budashoboka twakira gukomera dukomejwe n'Imana. Akira gutsinda utsindishirizwa. Imana ivuganye ijambo rikomeye nawe, ivuze ijambo rikomeye, ivuze ijambo rifite imbaraga, ivuze ijambo rizura. Imana ije kuzura imibereho yawe, Imana ije kuzura ibintu byari byaranze mu buzima bwawe. Akira ubuhanuzi muri uyu mwanya. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Reka tubasuhuze shuti bakunzi b'Irembo ryera, tubifuriza umugisha w'Imana, tubifuriza gukomera ariko mukomejwe n'Imana. Impamvu tubifuriza icyo nuko tuzi ko umuntu udakomejwe n'Imana atentebuka vuba, umuntu kandi udakomejwe n'Imana acika intege vuba, ariko umuntu ukomejwe n'Imana ntajya acika intege ahubwo arakomera. Rero ni ukuvuga ngo Imana igukomeze, Imana ikureme, Imana igucire inzira. Turi mu kiganiro ijambo ribeshaho. Ijambo ribeshaho ni ijambo rituma wowe ubaho. Turiho kubwa ijambo, tugenda kubwa ijambo, tuvuga kubwa ijambo, duhuzwa n'ijambo, dukomezwa n'ijambo. Ndagira ngo nkubwire rero, nkwifurize ibihe byiza. Ni Cyprien Hakizimana nk'uko bisanzwe, kandi tubonereho no gushimira abantu badukurikira ku Irembo ryera, ndetse si no kudukurikira gusa, ahubwo bakoze subscribe, bakora comment, ndetse batugira inama zo kunoza ibyo dukora. Rero reka tubifurize ibihe byiza, tubifurize nyine gukomera aho muherereye ku migabane itandukanye. Imana ibaho umugisha. Ntabwo rero twakwinjira muri iri jambo n'ubundi tutabanje gusenga ngo Imana yugururire umutima wawe n'amaso y'umwuka weze, maze arebe umugambi w'Imana n'ijambo ribasha kukubeshaho, ribasha kugushyigikira, ibasha kuturinda. Niyo mpamvu ijambo ryubatse, ijambo ni inyubako y'ikintu kinini mwisi ndetse no mu ijuru. Niyo mpamvu abakomeye bagira ijambo bavuga, ndetse n'abantu bose bagahura bitewe n'ijambo babwiranye cyangwa se irindi. Ndagira ngo nkubwire ngo ugire ijambo ribeshaho, wakire ijambo ribeshaho, komezwe n'ijambo ribeshaho. Reka dusenge. Mana turagushimiye kandi twongeye kugushimira, kandi impamvu zo kugushimira zirahari kuko wavuze bataravuga. Ibyavuze byose byavuze nyuma yawe, kuko we watuvuze mbere. Kuko twabayeho kera mu bitekerezo byawe, tugaragara vuba ushaka kuexpose umushinga wawe. Niyo mpamvu turiho atari impanuka, ahubwo turiho kubwa umugambi wawe. Hari ibyo turi kuzuza mu isi. Ntabwo twahaje gusa nk'abatembera, ahubwo twaje gusohoza icyo twaremewe.
Bibiliya iravuga ngo waturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo. Niyo mpamvu kubaho kwacu tutabyinubira, tutanicuza n'icyatumye tubaho, kuko tuzi ko turiho kuko watwohereje ngo tubeho. Ijambo ribeshaho umuntu wese ugiye kurikurikira cyangwa akazafata iki kiganiro akagikurikira kuzageza igihe azumva ijambo rimureba, ndamusengeye ngo ahabwe umugisha kandi uhereye none atangire kwaguka mu buryo bwo kubaho. Kubaho kumubereho, kubaho kumuremera ibishya, kubaho kumubera ukwe. Ola bine folisiki demandre restmin, ntegetse ngo abeho kandi abeshejweho nawe. Mu izina rya Yesu duhamagaye kubaho kandi kuzuye, kube mu buzima bwiwe. Amen. Shuti mukunzi udukurikira mu kiganiro ijambo ribeshaho, reka n'ubundi twongere tukwifurize ibihe byiza, tukubwira ngo wakire gukomera. Uyu munsi turaza kuvuga ku magambo atatu Imana yabwiye Yakobo mu gihe yari arimo agenda ajya i Harani. Biraza gusa n'ibyawe, biraza gusa nawe n'ibyo ubona. Mu rugendo rukomeye, mu rugendo rubabaje, mu rugendo ruteye intimba, mu rugendo rutarimo icyizere cyaho umuntu agana, Imana igihavugira ijambo rikarema ejo hawe. Aho utabona icyerekezo, aho utabona ahuva n'aho uri kugana, Imana igihavugira ijambo, ijambo rikarema ejo hawe uri zede play, uri kugana. Yakobo mu gitondo kimwe yazindutse ahunze. Ahunze mwene se Yesawu washaka kumwica. Agenda atajyanye na mama we, agenda adaherekejwe na se, agenda nta kintu afite. Reka mvuge ngo yaragiye ameze nk'utazi aho agiye, uretse ko yaragiye kwa nyirarume tuzavugaho, na utaramubereye umuntu mwiza. Aragenda izuba riramwica, rimwicira mu mayira, rimwicira ahantu adafite icyamurengera, abura n'amazi yo kunywa ngo ageze ahantu araryama, yisegura ibuye. Umuntu wiseguye ibuye ni umuntu watakaje ibyiringiro, ariko nanone kwisegura ibuye byari ijambo ry'ubuhanuzi kuri we nubwo atarazi icyakoze. Iryo buye ni Kristo, iryo buye ni urutare rutanyeganyizwa, ari we Kristo. Ngo akiryamye mw'uwo mubabaro, asinjirijwe n'udutotsi tw'umuruho, arota inzozi. Arapotaya wiri fosikitaya zabini neno niriza buredrere, arota inzozi. Imana ihimbazwe ngo agiye kubona, ngo abona urwego ruje mu maso ye, ngo abona abamarayika baruruzamuka, abona n'abandi barumanuka, ngo hejuru y'urwo rwego havugira ijwi riravuga ngo Yakobo, Yakobo. Nabanye na sokuruza wa Aburahamu, nabanye na so Isaka, ni njye Mana wumvaga bavuga ariko utarambona, ni njye Mana wumvaga bavuga ariko ukaba utari wamenya ko ari njye. Orape ya sako, ni njye Mana. Ati ndagira ngo nguhe isezerano, yewe Yakobo we, nushaka kumenya aya magambo urasoma itangiriro igice cya 28 niba uri umurongo wa 15, ariko nibikubera byiza icyo gice cyose uzagisome. Iramubwira ngo ndi Uwiteka, ni ryo zina ryanjye.
nzakurindira aho uzajya hose. Nzabana nawe. Amagambo atatu yamubwiye ngo kandi sinzagusiga, sinzaguhana ntarakora ibyo mvuganye nawe. Nyuma yo kwakira iryo jambo ry'ihumure kuri Yakobo araturika ararira, aravuga ngo aha hantu nari ndyamye sinari nzi ko hari Imana, aha hantu nari ndi mw'uyu muruho sinari nzi ko ijisho ry'Imana ryandeba, aha hantu hameze nk'ahatagaragara nk'ahantu hinabwa sinari nzi ko Imana yandeba. Imana ishimwe. Aravuga ngo Imana yambonye, Imana yanyitegereje, Imana yandebye, Imana yankozeho, Imana yasuye. Aravuga ngo aha hantu mvuganiye n'Imana ndahasiga ikimenyetso, nindamuka ngize amahirwe yo kugaruka nanjye nzahubaka inzu yawe kuko twahavuganiye n'Imana. Jya wibuka ahantu wavuganiye n'Imana kuko ijambo Imana ivuze ribeshaho. Imana yamubereye gikurikirana, iramukurikira, ibana nawe no muri za nzira za muri za circumstances, muri bwa buzima bw'ubudashoboka. Hahandi yagiye akaba umugaragu akagera kwa nyirarume, bakamufata uko bashaka, bakamuriganya, bakamukoresha ntibamuhembe, ariko mu ijuru hari ijisho ry'Imana ryari ryaramwemereye ngo nzagukurikirana, nzagenda mbana nawe. Imana ikwemereye kubana nawe. Ijambo ribeshaho rireme ikintu gishya mu buzima bwawe. Ijambo ribeshaho rireme ikintu kidasanzwe. Ijambo ribeshaho rizuri byawe byari byarapfuye. Yakobo ngo akiraho ngaho mw'ubwo buzima, imibereho ye yanze, ibintu byose bisa n'ibyanze, arahaguruka aragenda, baramwakira ajya kwa Labani. Labani amubera umuriganya, ahakora imyaka isaga 20 akora adahembwa. Ariko icyo narishatse kuvuga, ya Mana yavuganye nawe cya gihe yongera kuzikomanga, Yakobo iramubwira ngo ndagira ngo nkukomange nkubwire, nubwo uri mu muruho umva ikintu ngiye kuvugana nawe. Imana ihimbazwe, Imana ishimwe, itaragutanze kuba umuhigo w'amenyo y'ababisha bawe. Imbaraga zikurimo zirasumba cyane ibikubyiga. Ijambo ribeshaho rirema ibintu bikomeye, ubuzima ukabwakira. Ijambo ribeshaho riburana agaciro kawe ukagasubizwa. Ijambo ribeshaho rirema icyari cyarapfuye kikazuka. Olabi ne lazideko retasha karabaya rewis minidre, akira kubaho uhawe kubaho n'Imana. Murimbyi yaravuze ngo iyo tugenda dusinziriye turindwa, niyo tugenda dusinziriye twakira imbaraga zikomeye, niyo tugenda dusa n'abananiwe twakira imbaraga zibeshaho, niyo tugenda tumeze nk'abari mu buzima budashoboka twakira gukomera dukomejwe n'Imana. Akira gutsinda utsindishirizwa. Imana ivuganye ijambo rikomeye nawe, ivuze ijambo rikomeye, ivuze ijambo rifite imbaraga, ivuze ijambo rizura. Imana ije kuzura imibereho yawe, Imana ije kuzura ibintu byari byaranze mu buzima bwawe. Akira ubuhanuzi muri uyu mwanya. Imana ivugana na Yakobo. Yakobo aragenda ajya kwa Labani, arahaba. Nyirarume ntiyamubera umuntu mwiza, aramuriganya nk'uko twagiye tubivuga, ariko ijisho ry'Imana rirakomeza riramukurikirana, kuko Imana yari yaramubwiye ijambo rikomeye, yarabwira ngo nzabana nawe kandi nzakurindira aho uzajya hose. Nubwo ubona ko ibyawe bidafite iyo biva n'iyo bigana, ariko hari Imana igenda ibikurikirana ibyigaho. Mu ijambo ribeshaho wakire kubaho ubeshejweho n'Imana. Biravangwa imigenzereza y'umuntu inezeza Uwiteka,
Uwiteka akishimira inzira ze, naho yagwa, naho yagwa ntiyarambarara. Ijambo ribeshaho rirakubyutsa. Mu kiganiro ijambo ribeshaho, ndashaka kugira ngo ukomeze ugire icyizere. Aho twifuza kujya dusengera abantu mu buryo butandukanye, ariko nagira ngo nkubwire akira ijambo riguha kubaho kandi rikubesheho. Amakuba naho yaba meshate, were gutinya Yesu arayategeka. Yakobo abaho imyaka irashira indi irataha. Ntabwo Labani yari azi ko Yakobo afite umuntu wamuvugira. Hari abantu benshi bazi ko nta muvugizi ufite, ariko umuririmbyi w'ijana na makumyabiri yaravuze ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu umvugira, mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, kandi ubwo amvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Imana nikuvuganire, Imana nihamirize ababisha bawe yuko iri kumwe nawe. Imana ikurikirana ibya Yakobo. Igihe kimwe Imana iramusura iramubwira ngo harageze, ubuzima wari urimo burahindutse, ugomba gutaha ugasubira iwawe. Ndi ya Mana twavuganye muri rwa rugendo, ni nanjye ugarutse kukubwira ngo igihe cyageze, iminsi wabaye mw'uru ruzerero irarangiye, harageze ngo utahe ugende ujya hawe. Imana ibaze imyaka umaze mu ruzerero, Imana ibaze imaze imyaka umaze mu gahinda kawe, Imana ibaze imyaka ubaye mu bwo buzima bukugoye. Ishyizeho iherezo iravuze ngo haguruka nonaha werekeraho Imana ishaka kujya. We warudukurikiye mu ijambo ribeshaho, mu kiganiro ijambo ribeshaho, komeza ubane natwe, kandi imbaraga zawe utekereza ko ari nke n'izo Imana igiye guhinduramo nyinshi, kandi ibyo utekereza ko bidashoboka n'ibyo Imana igiye gushobora harageze, kandi ndumva wahasatiriye. Witeshuka nubwo ubona hari imyambiri kukurasa ngo ikubuze kugera aho ugiye, ariko hari n'imbaraga zigiye kugushyigikira, zigiye kukurinda. Hari imbaraga zigiye kurema ibintu bikomeye, hari imbaraga zidasanzwe. Izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, kandi imbaraga z'Imana zikomeze zigukomeze. Nakagaruka kandi tuzakomeza kujya tubana. Urakoze wowe rero wahisemo gukora subscribe, kandi uzajya ukurikira ijambo ribeshaho. Reka dusenge. Imana ugira umugisha w'Imana. Nakagaruka. Mana ndagushimiye kubw'imbaraga zawe dufite. Umuririmbyi yaravuze ngo tuzabaho no mu rupfu. Iyo avuze ngo tuzabaho mu rupfu, abavuze ngo tuzabaho no mu gihe bidashoboka. Igihe abantu basa n'abagiye, igihe abantu bameze nk'abadahari, twe tuzaba duhari. Kuko ntabwo tuje ejo, twaje mbere yuko tuza, kuko twari turi mu bitekerezo by'Imana. Abo mu isi batubonye vuba bagira ngo nibwo tuje, ariko twari dusanzweho. Ndasenze ili bonefo. Il est pas si demandé de contraire. Ndare stosi mande shokita bine foria. Duhagaritse ikintu cyose cyazana umwuka w'iterabwoba ku buzima bw'umuntu wawe. Niyakira ijambo rimubesheho kandi rimukomereza amaboko. Yakire gutinyuka no gutsinda. Yakire gukomera kuko akomejwe nawe.
ijambo rireme urubyaro, ijambo rireme ubuzima, ijambo rireme akazi, ijambo rireme imibereho, ijambo rimugeze kure hashoboka. Urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo sabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.